Mushi. Bimeze gute? Amakuru. Neza. Ndakubona urase neza. Uko na imaze koga. Si yaje anazanye n'umwana njye wamukuye ku muhanda. Aguma wamukuye ku muhanda. Njye ambwiye ko mama mwanga ngo mama yanze kumwereka papa we ngo kandi mama akavuga ngo kwasa Nk’ingagi. Mushi so ubizi ko ngukunda? Ndabizi. Tubwire ko nagukunda mu. Niko nyitonda. Mushi turabara mushi n'umwana mwiza. Mushi arumva mushi nta kibazo cye rwose. Kakazu kawe kahari ya se nago kiraramo. Wapi? Wapi nago ngararamo. Gute se yakuraza ganze gute. Niko uyi ni andaza ganze agakinga kayijyamira nge nasigara hanze. Nge mifata nkiwe woterwa umubyeyi yakoreye uno mwana. Umwana kuko afite igikomere. N'ubu ngo umubwe mushi tujya gusora mama wawe. Ndumva ubuzima ari fresh. Yes, Big Town as mwanje mwiriweho amakuru yanyu. Ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana Big Town TV online. I go by the name back TNDC is Big Town TV. Ikigomba gukora no gukanda subscribe. Inyuma yo gukanda subscribe umbaze byinshi nanjye ndi tayari kugira ngo mbikugezeho. Wowe aho ari hose ku isi ni burimo gukurikirana Big Town Canada, America, German, Australia, New Zealand, Holland n'ahandi henshi cyane ku isi hose abo murimo gukurikirana Big Town TV. Uyu munsi tukafashe kanya kukuza gushaka wa mwana Wanzwe na nyina ngo kubera ko ari mubi usa nk’ingagi ubushize mwarabibonye. Story yarangiye gute? Twaramuganirije nyuma yo kuganira nawe tugerageza ibishoboka byose kumuhuza na mama we. Ibiganiro bye na mama we byari ibiganiro bitari byiza mu by'ukuri kuko umwana yese yatangiye kumubaza ngo papa ari he n'ibindi byinshi. Inyuma y'ibi byose tetse tuvuga ngo ese twabisoje cya gihe tubasigira umwanya mama n'umwana we cyangwa mama n'umuhungu we bavugane. Abantu benshi bakomeje kumenya kutubaza ese mushi bimeze gute, we na mama we batangiye kubana bimeze gute. Ibi byose tukaba tujye kubimenya mu kanya gatoya ni kuri kamera za Big Town TV. Ubushize turi kumwe n'umusore witwa Patrick. Patrick niwe wa tuyoboye za gahunda zose kujya gushaka mushi kumubona no ku stira cha tuyobora uyu munsi. Tumenye gahunda zimeze gute. Patrick salama papa. Ngwino gerano. Gerano papa wanjye bimeze gute? Fresh. Amakuru reka ndagufasha tu. Amakuru ni meza. Ni meza? Eh. Uraho. Meze neza nta kibazo. Akazi kameze neza. Karagenda. Kuri garage ari. Ni sawa kabisa. Okay. Mushi se bimeze gute? Mushi cyagiye muheruka yaraye kwa mama we rimwe ariko ntago babashije kumvikana neza. Mushi yarongera arahava ariko ubu hari umuryango yabonye uri kumwitaho niwo bari kumwe ubu ngubu. Twagerayo tukamureba ubu ngubu hari icyahindutsemo gikeya kuko ntago akiri kurara hanze. Yabonye umuryango urimo n'abandi bana ubu muri makeya hari icyamuhindutseho. Ndumva ari ibyo. So hari ikintu cyahindutse inyuma ya mbonse ntago akiri ku muhanda? Oya ntago akiri ku muhanda, ameze neza, ari mu rugo rw'undi rw'umumama uri kumwe n'abandi bana. Nta kibazo urebye. Nice. Watugezayo se tukareba mushi tukaganira nawe kuko byo kumubaza cyangwa ibyo dushaka kumenya ni byinshi cyane, byaba ari byiza cyane. Nabagezayo kabisa nta kibazo. Okay. Akaba arimo gukurikirana Big Town TV turi kumwe na Patrick akaba aje kutujyana kwa mushi aho ariho hose maze tuza kumubaza ibiganiro bye na mama we cyangwa ijoro rimwe bararanye na mama we inyuma y'igihe kinini cyane byari bimeze gute. Baje kunanirana gute n'ahantu ari ubu ngubu bimeze gute. Ibi byose ni kuri Big Town TV. Icyugomba gukora no gukanda subscribe maze ugakurikirana byinshi bigiye gukomeza. Let's go there. Mu mama basigaye babana nawe ngo yarahageze. Yarahageze? Reka tumutegereze gatoya. Mama, naramutse. Amakuru. Yes, njye nitwa Bakti. Nkorana na Big Town TV. Wowe? Njye nitwa Beata Mukamunana. Okay. Batubwiye ngo ni wowe uri gufasha mushi muri iyi minsi? Yego. Okay, muri kumwe? Turi kumwe. Yeah. Ari hehe? Namusize mu rugo njya mu kigo nderabuzima. Okay. Baduhaye ikazi se mu rugo tukamuganiriza. Ni karibu. Yeah, bushize twa tugende. Nabi mu kuganira nawe yatubwiye ibintu byinshi.
ngo mama we yaramwanze ngo kubera ko ari mubi wowe wamufashe gutse kwanze icyo niki cyambere Mushi rero nundi yarasanzwe umwaka ushize nundi yabaga hano ariko akagenda kongera akagaruka yazanye ya Mushi yaje anazanye n'umwana njye wamukuye ku muhanda aguma yo wamukuye ku muhanda umwana rabaho ngaho gutyo akagenda ariko akongera akagaruka akagenda kongera akagaruka nuko je ndo nagiye kongera kubona mbona rongera garutse agarutse hano mu rugo nyine nange ndo ndamwakira sinari kumubwira ngo nagende ndiriwe mugaruye mu rugo ni wewe cyangwa wowe yarizanye impamvu yagarutse aha ntose mushikwembwe ko mama atamukunda we yakuganije gute kuko nimba mujye mufata time yo kubana mukaganira ari byinshi ajya kubwira abandi batazi ajya kubwira gute mama yamwanga kuberiye yambwiye ko mama mwanga ngo mama yanze kumwereka papa we ngo kandi mama akavuga ngo kwasa Nk’ingagi Nk’ingagi ehe Ugoronje ko mama wese yamwanze ugoronje yaravuze ni umwana reka nge twibanire gutyo mbye mwereke urukundo okay so mumaze iminsi ingahe mubana kuva munsi yagarutse hano iwawe yagarutse hano musore arimo nk'ibyumweru bitatu cyabirenga okay mubana gute se mu buzima bwa buri munsi Mushi turabara mushi n'umwana mwiza Mushi arumva mushi nta kibazo cye rwose na hariya kuri garage barambwiye ngo n'umwana mwiza ntago yiba ntago anywa ibyo byabwenge mushi nange sombagira rwose kuko mbara nawe hano umunsi kuwundi ndagenda nkamusigana n'abandi bana mushi nkagaruka ngasana n'ahantu yagiye nta umubwiriza ngo karabara umubwiriza ngo furu mwenda wawe oya mushi arabikora okay mukanyu uraza turaza kumubaza nawe impamvu yazaga mukabana amazi akongera kagaruka ku muhanda ibyo nabyo tubimenye byabari byiza mumubaze sawa tugende yego tugende hano niho mu rugo aha niho mu rugo ajya hitwa gute aha mu mudugudu wa Kindege wa Kindege Mushi Bimeze gute? Amakuru. Neza. Ndakubona urase neza. Ehe. Uko wiye? Niko na imaze koga. Kuko utari gukora akazi ko mu rugo. Mba nagakoze. Wagakoze? Tumaze iminsi tugushakisha dushaka kumenya amakuru. Ehe. Uri tayari kumbwira ukuntu bimeze? Ndi tayari. Haguruka basi ngwino hano. Ngwino twicare hano mama. Tukakwicara hano nawe gatoya nawe tukaganira gatoya kwicara hano gutya byaba ari byiza nabo bakomeza akazi zana tukwa tubigere kandi twicara hano nta kibazo sibyo mushi vuba vuba ndabona arasa neza arasa neza Sawa bimeze gute buri munsi bimeze gute mushi muri kumwe Ni bisanzwe Nshize ko nta kibazo cye Okay Ya reka mbanze muganirize kwanza mushi Banze kwanza uhaguruke hano hafi nibye turaza kwicara nyuma bimeze gute Ni sawa Duherukana ryari Duherukana kwa gataratu Cyagihe. Ehe, byari bimeze gute? Ni sawa. Njewe twaraganiriye nyuma yo kuganira naguhaye akanya ngo uganirize mama. Mama mwari nabasize hariya ibiganiro byanyu sinzi ikintu byaje gukomeza gahunda twe twafashe ariko nuko wagombaga gusubirana mu rugo na mama. Byagenze gute? Nasenze hano. Mwaraganiriye ariko na mama? Mwafashe nk'iminota ingahe muri kuganira? Nk'iminota ibiri. Iyo nyine? Ibyo mwaganire noneho ni ibiki niko niko kwagombaga kubana birangije biranga nditanze hano ntago wigeze urara mu rugo kwa mama kubambwiye ngo wagiye ijoro rimwe ryonyine niyo makuru mfite ngo muhita munaniranwa ituvayo itanze hano iryo joro mwajyanye na mama byari bimeze gute nabona ari byiza ariko byase byanga Gutes. Nasinze hano nabonaga
utaraza hano uri kumwe na mama iryo joro muri mu rugo mwaganiriye ibici mwari byari bimeze gute ako twaganiriye nagiyigeza nganiriza kubera iki sinzi mpamvu noneho cyaje mperuko uri kumubaza ngo mama papa wanje bimeze gute yagusubije gute none muri babiri atarimo undi muntu wa gatatu yancubije ehe yakubwiye gute ngo nawe hari ngo azambwiye ariko narategereje ngo azakubwire Si azakubwira ibiki si wowe ukeka ko azakubwira ibiki niko ngo namuwajije akambwira ngo nawe hanjye nabifata gutyo ariko ufite umukuru wawe ibyo uyu mukuru wawe nabyo muganira na mama yagusobanuriye gute ngo ni kubera ngo nawe uhari mukuru wawe wundi wagiye mu cyaro ngo nawe uhari ngo mfite akanya ngazambwira ngazambwira azakubwira noneho sasa waje gufata icyemezo gute cyo kuva kwa mama wawe ukaza hano kuri uyu mumama niko nabaga hano mbere wabaga hano mbere nagendaga nakumva nshaka kugaruka nagaruka kubera iki se wagendaga kandi uyu mumama agufata neza hano mubana neza kubera iki wavaga hano niko nanjye nagendaga numva ukumva gute ubundi navaganga mu gitondo naza nijo ngo ntabwo nkigenda kakazu kawe kahariya se ntabwo kiraramo hapi ntabwo nkararamo uyu mama yarambwiye ngo wazaga hano mukabana nyuma y'igihe ukagenda niki cyatumaga uva hano mu rugo ukajya kwirarira mu kagakarito kawe anjye byamfataga gutyo kubera iki se sinzi impamvu ntabwo uzi impamvu mama wawe uracyamurakariye se kubera iki niko yandazaga hanze buri gihe akandisha imibu gute se yakurazaga hanze gute niko uyu nyine yandazaga hanze agakinga akayiryamira njye nasigara hanze ugasiye yagukingiranaga hanze kubera iki ngo ni kubera ngo ni kwangwa nararaga mu ngo natara ngo nago ngo nsigara ndara mu nzu kubera ngo ndara hanze kubera iki surara hanze we agenda karara mu nzu wo karara hanze kubera iki ngo ni kubera ngo ni kwangwa nahani ngo bwije akambwira gutyo wataga bwije akambwira naba akanuka no kunkubita akankubita kubera iki siwe wataga bwije kubera iki tubwire unareba hariya ngo niko nari natahaga hanyuma nataha bwije ngo narara hanze ngo narara ahantu mu rusengero adeperi ngo nabyuka mu gitondo ngenda nicyo twapfaga uyu mumama se hano hantu uba uyu mumama mwamenyanye gute twamenyanye gute twamenyanye gutya nza hano kugira ngo akwemerere ko muza kubana hano byagenze gute yagenze gute niko nararaga hanze hariya nakumva ndaya hanze nakagaruka akakubwiye ngo ngwino ube mu rugo sosa iyo wiriwe hano mu rugo ukora iki buri munsi ndavoma noga ndabona urasana neza cyane none mama arabizi kuri uri hano ntabyo aze ko ndi hano ntabwo abizi kubera iki se atazi kubera iki utamubwiye ntabwo nawe ntabwo ntuzi ari ku minare kumukureho wari kumukuraye kandi mu rugo kwa mama suhazi se kubera iki utagiye kumubwira ngo mama noneho wanze kumbwira ibi ngibi n'ibi
wanze ko tubana nje ndi berahana ko yatabimenye nje nasinige nizirahari hano ariko ni neza nakibaza ni neza gose mama marie ngoyo hano mama bwa mbere mubonana na mushi byari bimeze gutse umunsi wa mbere mumenyana na mushi ukanamufata ukamuzana hano mu rugo Njye mbona bwa mbere mushi ni umwana wamuzanye uri amwana uruhagaze ari niwe wamuzanye mukuye ku muhanda avuye ku ishuri umwaka ushize aramuze rwose rukunda umwana umukuye aramwanga mukuye ku muhanda ariko nanjye nkaba natamukaga nkajya mubona mu muhanda nge ngagira ngo ni umusazi iryo joro arara no wese ruko kuzanye umwana ubusu umusazi ati mama ati ntaga ari umusazi uno mwana kuko yatuvuye ku ishuri tumuceye ku muhanda nanubuga Rwanda ntabane ngaho tumurekera hangaha amurekera ariko yasaga nabi arakaraba tumuha imyenda arambara mushara rya turateka mushara rya araryama mu gitondo mbona mushara byutse agiye kuvoma mbona mushi n'umwana ufite n'ubwenge ubwo nuko nguko nabanye na mushi na mama we nza guperereza menya mama we kuko ari ngore kubana n'umwana utagira mituweli we nange najya mbaze mama we kubera ko mama ubwo nahise mubona sanga ndanamuzi ngira ngo umwana we ni ngiye umufite ati mana ikume ni mugisha ni umwana yaramukuye ku muhanda mushi kubaza mushi ese mushi wasubiye kufite mama wawe wagiye kubana na mama wawe ngo yango nago nshaka kubana na mama wawe ngo na mama ngo nge nzigumira hano nise kubera iki ngo yango nago nshaka kubana na mama mushi agumaho ngaho gutyo kubwa amahirwe ngiye kubona mbona mama we amuhaye mituweli ko namubwaga niba adafite n'icyiciro nari kujya no mu buyobozi bwite bwa leta bakaba mushakira icyiciro cye ariko akabona mituweli kuko ari kubana n'umwana utagira mituweli dura ku kigondera buzima mama we kubwa amahirwe dusanga ari ku cyiciro cya mama we amukorera mishereza mituweli n'undi ayifite ahangaha ubwo nuko mushi tubana gutyo yasha sinzi bimutera akagenda ajya kubona ngabona arongera aragarutse ariko nange agenda abavara agaruka asa nabi ameze nabi ahubwo mubaze no kuri kamera kubera icyo ajya avana akagenda mushi kubera icyo ujya uvana ukagenda nange sinzi bituma ngenda urumva nawe ntabyazi uzongera kuva hano si ugende oya ubu ngo ntabwo nzonya kuva ubuzima bwariyo mu gakarito se bumeze neza ko ari mushi oya ubu nsigaye ndyama mu gitondo nabyuka reka kwikora mu bikomunwa n'abantu twigeze gutuma gutyo nk'umwana w'umuhungu si byo se imana nta mpamvu yo kuba ku muhanda si byo n'icyo wabwira uyu mumama muri kumwe niko namushimira ko yamfashije Yes. Ni izihe gahunda ufitiye mushi mama kuko murabana mu buzima bwa buri munsi ariko hari gahunda ushobora gutekereza ukavuga ngo ejo n'ejo bundi mushi ndifuza ko amera gutya na gutya Nicyo nifuza kuri mushi nuko mushi yakwiga nuko akava muri ubu buzima mushi ambwira ko afite imyaka 18 ariko namwe niko yambwiye ngo niyo afite akajya mu ishuri nk'abandi bana akava muri ubu buzima rimwe Mama wese wigeze kumuganiriza kuko wambwiye ngo uranamuzi wigeze kumuganiriza Mama we naramuganirije muri icyo gihe usibye kuko ubu ntarabona umwanya wo kongera kugira ngo nganire nawe ariko numvise na mama w'ubwe nawe abavuga ngo none se ko mushiyananiye ni icyo ngicyo avuga nta kindi ngo wowe ngo ngaho rwaza ahubwo umumfashe nuko ngo kwambwira nta kundi kukijyanye no kuvuga ngo mushi ni mubi asa nk'ingagi ntabwo yigeze umubaza mama we naramubaje ariko arambwira ngo nabyo yigeze avuga kuko mushi nabyo mu byamukomerekeje umutima ni icyo ngicyo kirimo n'ubu ngubu tuyicara mubwira mushi tujya gusura mama ngo hoya nkahita mbona ko arakaye Okay. So ejo bundi wongera kumufata wigeze kubona video twakoze bushize na mushi yemwe nubwo kugabwa yagarutse angaha ngaje kubimbwira arambura ambuze nari nagiye arandindira aravuga ngo ntabwo nagenda ntabonye mama ngo mubwire ko ngo nimba ni ya radio wambwiye wagiye ni BigTown TV vuga BigTown TV bivuga tu Vuga BigTown TV. I'm not sure. Agerageza abana, nago abishobora gutegerageza. Gerageza bikunaniye vuga BigTown. Bisubiremo ko navuze vuga BigTown. Mushi nawe. Akubwiye ngo kuri televiziyo. Yambwiye ko ari radio ngo yaje kumusura. Gusa.
Okay. So ariko nje ndakeka ko kuba ufite umwana ukamureka mu buzima bumeze kuriya ngo nawe uri umubyeyi ndakeka ko kuba ufite umwana ukamureka mu buzima bumeze kuriya maze kumubwira ijambo ngariri ryo gutuma rikomeretsa umwana ngo ni mubi ukamwanga wowe nk'umubyeyi ubifata gute nyemifata nk'ihohoterwa uri umubyeyi yakoreye uno mwana uyu mwana kuko afite igikomere n'ubu ngo umubwe mushi tujya gusura mama wawe kubera iki kubera iki yarankomekeje gute niko yandazaga hanze akanyingira na munzu Tumo kuganira kuri ibyo ngibyo nk'umubyeyi umwana kumubwira amagambo nk'ariya njye cyo muracyo mba bugufi mushi nkamuganiriza siwe nganiriza wenyine kuko mfite n'abandi bana hano tubana bose turicara tukaganira n'amahirwe n'abana babana bose tubana muri urugo bose bakunda mushi dore nguyu nawe ni umugabo yabyivugiye nta simba nshaka ukomeretsa undi hano mu rugo oya mushira ngo kumfata nk'abana banjye nabyaye mushita ukabantu arabiza uko namubwiye ko niyongera kugenda uko nzabigenda zamushyikiriza polisi uzongera kuva mu rugo mapitse nzanyira kuva mama azakujyana kuri polisi ntabwo nzongera kuva hano na uvugisha ukuri uzongera kuva hano ari mu kwizana ngo ntago azongera kuva hano muri ntago azongera kugenda arabiza ukuntu twavuganye wafashe akanya se ukaganira na mama wa mushi mama mushi oya nawe ntago washaka kunyegera cyane niyo mubwiye niyo duhuye mu mwana we ariko se we nangereka kunsura ujye uzusura umwana biriya byose bizagira bimuvemo we n'umwere ku rukundo oya uba wumva rwose oya abakobwa mushi niko yabaye nuko nta kundi ku bijyanye na papa we na n'umuvandimwe we ibyo ngibyo n'icyo bibiziho njye nzi ko mushi afite murumuna we ariko si mbona atabana na nyina sinzi ahantu aba ibijyanye na papa we mama yambwiye ko atazi aho papa wa mushi aba ariko arahari wenda birashobora kuba atanamuzi mama mushi ashobora kuba atazi papa mushi murumuna wese bimeze gute munomere ukaba abana sinzi ubu nimba bakimara ko mbona baba atari kumwe mu muhanda murumuna we nawe babanaga mu muhanda oya twakunda kugurira mu kigo nderabuzima akenshi ariko mbona ntaba atari kumwe sinzi aho naba yaramushyize murumuna we yari hehe mushi sinzi aho yagiye rwose muheruka ryari muheruka kera byari bimeze gute mwabanye gute na n'umurumuna wawe twabanye neza ariko ntahise mubura ntago uzahanagiye ntabwo ugeze ubaza na mama wawe ngo ari hehe ngo nawe ntagaze aho yagiye ubushize none tuganira na mama we mushi yaramubajije papa wanjye ariye papa aramubwiye ngo nawe murumuna wawe mushi ahita amubaza mama we murumuna wanjye none ari hehe wabimusobanuye aramubwiye ngo ntabwo ari umurumuna wawe ngo ntacyo mupfana niko yambwiye ngo ntacyo bapfana ubwo nibyo neza se nyina bimubwiye ubwo nibyo Okay, ikintu cyashimishije tu uyu munsi ni uko uri kumwe na mushi ni byiza cyane mukomeze mubane maze mushi ejo n'ejo bundi nimba ufite icyo cyifuzo ko asubira ku ishuri ajya ku ishuri akajya kwiga aracyari muto mu by'ukuri yabonye amashuri byaba ari byiza n'icyo wifuza ko natwe tugutera inkunga njye ku giti cyanjye se cya mushi Kuri mushi. Ubu ngubu niwe ugiye kurera mushi. Kandi wariyemeje kujya kubikora, si byo byiza? Oya n'uri niyo utari kuza niyemeje kubikora. Mu bushobozi buke rwose nari kubikora. Baza kubikora. Nuwese n'uri byo twarya, ibyo twatunganyaga byo kurya, amafunguro twatunganyaga, n'uwe nta cyiyongereye. Nta n'icyagabanyutse rwose. Mushi uyu ni umwana mwiza kandi ndamukunda nawe arabizi. Ni byiza cyane. Nawe mushi si ubizi ko ngukunda? Ndabizi. Tubwire ko nagukunda. Niko nyitonda. Reka kwikora gutyo mu hehe. Niko nyitonda nawe umwana mwiza.
Yatubwiye ngo nabandi bantu bose baragukunda kubera iki? Niko nyine nakubagana narwana natukana. Ibyo avuga nibyo? Mushi ibyo avuga nibyo. Okay. Sawa ni byiza cyane. Tuzakomeza gukurikirana ubuzima bwa Mushi ariko icyo tumwifuriza nukubaho neza nk'abandi bana. Nuzongeye no kubabara sibyo Mushi? Nta nzonya kubabara. Kandi mama wewe nuzamwange ko sibyo? Ntako nzamwange. Nimubona nuzamubwira iki bungubu? Nimubona. Tubonana. Nzamushimira gusa. Gute? Nzamushimira ko yambyaye. Nzamushimira ko yandeze neza. Uzongera kumubaza se kubijyanye na papa wawe? Nzagerageza ndebe ko bikunda. Uzagerageza urebe niba byakunda. Murumuna wawe? Teta nitubona niduhura. Murumuna wawe se mwajyaga muganira nawe umubaze ese hari ikintu uzi kubijyanye natwe na mama? Ntabwo twaganiye. Niko namuburaga nanjye naburiraho tuganira. Ikibazo mbona kuri Mushi mama, Mushi akeneye umuntu mukuru. Umuntu amuba hafi akajya amuganiriza akajya amwigisha ibintu byinshi kuko imyaka nk'iyingiyi atarajya no ku ishuri hari ibintu byinshi birimo kuaffecting ubuzima bwe. Akeneye umuntu mukuru ufite ubwenge akamuba hafi akajya amwigisha byagenda neza. Sinzi ukuntu ubibona. Ndabibona ariko nanjye nta bushobozi mfite. Nababwo ko hano turi umuryango mugari kandi nabo bariga kandi bose ni njye bareba. Ngo rero muramfasha musashubire mu ishuri. Ku muntu ushaka gutera inkunga ya Mushi kujya ku mashuri, nimero za telefoni ni izihe yahita ashyira kuri mobile money cyangwa akakona kuhamagara mukavugana ibindi muzabiganira tu? 078 45 49 92 1. Zisubiremo 078 45 49 92 1. So support ibonetse Mushi akajya ku ishuri byaba ari byiza. Byamfasha kuko abandi bajya ku ishuri bagataha saa 11 niwe usigara hano wenyine. Okay. Ni byiza mu by'ukuri. Harya amazina nayahe kuri iyo nimero ya telefone? Mukamuna na Beata. Murakoze cyane mumonje. Namwe murakoze. Sawa sawa. Mushi tugiye kugenda. Nje nashaka kumenya tu inyuma ya cya gihe ubuzima bwawe bumeze gute ariko nasanze uri mu maboko meza y'uyu mama. Ni byiza cyane ibyo byonyine biranshimishije. Ndumva ubuzima ari fresh. Fresh kabisa. Yes, so twe turagiye tuzakomeza kugukurikirana kuko turashaka ko uba mu buzima bwiza. Turashimira cyane n'uyu mu mama. Cyane. Muzongere kugenda sibyo? Nzanyira kugenda. Ahandi hose wakoze isuku ariko inzara ntabwo urazikata. Dukuzibukira sibyo? Mushi ugomba gusa neza sibyo? Ukikunda. Sawa murakoze cyane. Yes, kuri mu kwicana BigTown TV ya Gobert and Mbak T and this is BigTown TV. Murakoze cyane. Wa musore watuzanye hano nawe arakoze n'ubushize nibwo yatujyanye kwa Mushi arakoze cyane. Uyu mumama mubona hano nawe afite umutima w'urukundo cyane niwe uri gufasha Mushi niwe wafashe Mushi kuva na mbere. Uyu munsi inyuma cya kiganiro Mushi yasagaruka kuri uyu mumama kumubwira no kubana. So akeneye support yuko Mushi asubira kwiga byaba ari byiza cyane. Ufite ubushobozi kuri icyo ari cyo cyose byaba ari sawa cyane. And this is BigTown TV behind the camera. I can big up to yourself. Namwe mwese murimo kwicana BigTown TV. Until next time, ciao ciao.